Shaka cure ukuntu numva amazi ntabwo biri burangirira. Ubwo urahaza? Ndahaza nyine, nanjye niyo mpamvu ushaka gucugusa. Cugusa, ubwo ufite ibyo ucugusa. Ahubwo ngira inama, niyenze ndwana. Kora ikikubangukiye. Muri byo bikimbangukiye ni ukurwana, uba ufite imyuka myinshi cyane. Nizere ko utari busabe ubufasha. Apa, ubufasha se burenze kuba uhazi ni iki? Ahubwo wowe niba utambera umufana ubyihorera. Harimo akantu se ngo nkufane? Cyane rwose, burya nta kintu kitavamo umushinga. Uwo mushinga rero? Kugira ngo ubyumve ukuntu mba nateguye, ejo bundi nahuye na Sabi, naramuserereje abankubise inoti y'ibihumbi 10. Yaraguserereje? Cyane rwose. Ubundi hari ukuntu umuntu umuserereza ukamutesha umutwe, akajya aho ubwa kwisabira imbabazi, muhe amafaranga ngo undeke. None n'ubu rero niko buri bugenda. Ahubwo niba utafana kizamu. Eh, sinumva harimo akantu se? Ndagufana. Niba ufana rero, gahunda twayemeranyijwe. Ahubwo se simbona uriya ari basana arimo arazana? Twatangiye rero, deal twayatatse. Oye, wirwa ari urukebo, amafaranga twayabonye. Turamuserereza kugeza yinyariye, kugeza n'aho atubwiye ati: "Mwakire amafaranga mundeke." Twatangiye. Ugiye ugasara mu mashusho, ugiseka wowe wenyine. Ariko shaka cubura, mbona ukuntu kambasa n'ukuntu kaza kidunda, man. Ariko karabyishyura. Kihore. Ariko sha, iyo uca ku bantu utavuze, uba ubona turi ibyapa. None se kubasuhuza ni itegeko rihanirwa muri leta? Urumva uyu munyaga ukuntu afite agasuzugurora? Afite agasuzuguro nk'ak'imbwa iryana. Ariko sha, ko mufite kwiyenza gukabije, mwanyweye ubuhe bwoko bw'itabi? Mwanyweye kokayine, mwanyweye superimace, mwanyweye ubuhe bwoko bw'itabi sha? Mwe mwanyweye ricangirwa sha? Iryo itabi si ngombwa no kubimenya, pfa kuba nihagiye. Reka nze mbegere numve ibyanyu. Twegere tubashe kugusesereza. Ngo musesereza? Tugusesereza nyine. Ariko sha, ugize uburyo ureshya, ugize uburyo wiyemera, ugize uburyo utagize ute, eh? Imico yawe yose murahangana, Ah, ibyo uvuga byose ndabibona. Reba ubwo bukati bw'iryitabi.